icyo ubutumwa nageza ku banyarwanda nyine bose nuko bakagombye kuzana abana nyine afite ubwo mu mutwe bagatugahuriza hamwe imbaraga tukabasha kurema buryo ki abo bana afite ubwo mu mutwe nyine bagombye kuba bakora ibyo natwe twagakoze tabasha kubohereza babandi babakinnyi nshinzwe cyangwa nshobora kuba naho ubumenyi bityo bikaba byaranyongereye haba njye ubwanjye bikanyongerera ubumenyi nkagira ubumenyi ku bana bafite ubumuga bwo mu mutwe n'uburyo ki bashobora kuba babi.